Yesu ashimwe cyane, ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha, Imana iduhaye amahirwe kugira ngo dutangire aya materaniro. Ishimwe n'icyubahiro bibe iby'Uwiteka. Ibahe umugisha, Imana iduhaye amahirwe kugira ngo dutangire aya materaniro. Sinzi niba muri kunyumva neza, ndatekereza nshidikanya yuko muri kunyumva neza, ndabyizeye. Ndashima Imana yaduhaye amahirwe kugira ngo tufatanye muri no byumweru bibiri tugiye kuzamara tuganira ku ijambo ry'Imana. Nzi neza nshidikanya ko ari Imana yateguye aya materaniro, nta gushidikanya, ndabyizeye. Kandi nzi nashidikanya yuko iyayateguye izayayobora. Ntabwo aya materaniro ari njye uzayayobora, aya materaniro azayoborwa n'Imana. Icyakora izanyuza ubutumwa bwayo mu kanwa kanjye, kandi hamwe no gufatanya namwe mu masengesho ndetse no mu kugira ngo tubane cyane dusenga mu gihe nk'iki, dusobanukirwe ubutumwa dukeneye kwiga mu gihe nk'iki. Nk'uko mwabibonye byanyuze ahantu hatandukanye, aya materaniro aratubwira Matayo 24 mu gihe nk'iki. Mu gihe nk'iki hari ubutumwa njye namwe dukeneye kumenya. Mu gihe nk'iki hari ukuri kw'ijambo ry'Imana njye namwe dukeneye kumenya. Ndabizi neza yuko hari ibyigisho byinshi bitandukanye, nta nubwo ndi kujija ibyigisho byigishwa, ariko ndababwiza ukuri ko mu gihe nk'iki dukeneye ibyigisho navuga ngo byihariye. Hari ibintu byinshi abantu bibazaho, hari ibintu byinshi abantu bibateye urujijo, hari ibintu byinshi bihangayikisha abantu. Imana ikeneye ko njye namwe mu gihe nk'iki tumenya ngo niki dukeneye kwiga kugira ngo dukize ubugingo bwacu. Ijambo ry'Imana ni ryo ryonyine Imana yashyizeho ribasha kudukiza. Mureke dusabe Imana kugira ngo muri bino byumweru bibiri Imana izatuyobore, Imana izabane natwe, kandi Imana izadukoreho inkomyi zose. Ndumva nifuza cyane yuko nabasaba inkunga y'amasengesho, kubera ko nzi uburyo ki iki cyigisho Satani yakirwanyije cyane, yarakirwanyije cyane. Mbere yuko wenda dusenga ngo tuninje mu cyigisho, nabahaho amateka make, wenda bamwe muri mwe barayazi. Hari amateraniro nagombaga gukora n'abantu kuri Zoom bari mu gihugu runaka, si ngombwa yuko wenda nkivuga. Barambwira bati turifuza ko rwose bazadufasha muri bino bihe bya confinement tukazasengana. Mu by'ukuri nafashe umwanya ndabisengera, ndanabemera gahunda, ariko nyuma haboneka impamvu yatumye bambwira bati amateraniro tuyahagarike. Gusa yahagaze naramaze kubabwira ko gahunda yo twagomba gusenga, gahunda y'ibisho twagomba kwigana ari Matayo 24, byari mu kwezi kwa 8. Nyuma y'icyo gihe haje kuboneka indi mpamvu ituma ibyigisho mbikorera ahandi hantu kugira ngo wenda bizajye kuri internet nk'uko abantu bazabikurikira ari benshi, ariko nabwo haboneka ikibazo gituma ibyo byigisho bidatambuka. Ubu rero ndashimira Imana yuko byibura iduciriye uburyo bwo kugira ngo tubashe kwiga ibi byigisho. Nabwo ikoranabuhanga ryagiye ritugora, mwagiye mubibona, twagerageza guhuza Facebook na Zoom na YouTube, izindi platform twagomba no gukoresha twarazihoreye, ariko Satani yagiye arwanya cyane aya materaniro nyirizina ibi byigisho bya Matayo 24, kuko azi uburemere bwabyo, azi n'icyo byagira mu mutima wabasha kubikurikira yifuza gukiza ubugingo bwe. Rero babwiye iyi ncamake, wenda ntabwo byari ngombwa cyane ku bantu benshi, ariko nyikubwiye kugira ngo wowe ahari wumve uburemere bwabyo, bityo bigutere gukurikira no guha agaciro aya masengesho, atari kuyakurikira gusa, ahubwo no kuyasengera ngo Imana izakureho inkomyi zose. Habasha kuba inkomyi nyinshi zitandukanye, ntago wenda navuga ngo izi n'izi, nta rimwe nifuza muri zose, ariko ndagusaba inkunga y'amasengesho kugira ngo Imana izadukureho inkomyi zose muri aya masengesho. Ndifuza kandi no gushima Imana, nubwo hari ibyo byose ariko ndanashima Imana. Twagiye tugira ibibazo by'ibyo ikoranabuhanga, ariko ubu Imana yadufashije. Murabona yuko ibyigisho uko biri bisa neza kuruta uko twatangiye bimeze. Nabyo ni ibintu nshimira Imana cyane, nanabasaba kugira ngo dukomeze tubisengere bikomeze bigende neza nk'uko Imana yaduhaye ubu buryo. Munyemere twiragize Imana, duce bugufi maze dusenge. Uwiteka Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Tugushimiye yuko uri hamwe natwe, tugushimiye yuko utuyoboye, kandi tugushimiye yuko witeguye kutuyobora. Turagusabye ngo
ibyigisho tugiye kuziga muri byumweru bibiri uzabituyobore udukure nko myiza arizo zose. Tugiye kwiga impamvu ki ijambo ryawe ryagaragaje zitwereka kuki dukeneye kwiga mu gihe nk'iki Matayo 24, bityo umutima w'umuntu wese uzumvira ijambo ryawe Mana uzamuhereze amahirwe n'imbaraga byo kugira ngo ajye kwigira ijambo ryawe, ajye kwiga aya magambo wandikishije, bityo azakize ubugingo bwe ndetse azanakiza ubugingo bw'abandi bantu bose bw'abazakizanwa nawe kubwira ijambo. Ndakwinjize kugira ngo Mwuka Wera atuyobore kuri buri ntambwe, kandi kuri buri ntambwe wumvikanishe ijambo ryawe imitima yacu. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Sinzi niba muri kunyumva neza, ndi kubasaba cyane kumbwira ko muri kunyumva kuko ndagerageza gusoma comments z'abantu bari live, kuko ndifuza ko twinjira mu ijambo ry'Imana. Nta muntu amen ndabona muri kumva. Noneho muranyemerera twinjire mu ijambo ry'Imana. Tugiye kwiga impamvu ki zitwe ijambo ry'Imana ritwereka kuki dukeneye kwiga Matayo 24 mu gihe nk'iki. Kuki dukeneye kwiga Matayo 24 mu gihe nk'iki. Aya magambo ni ingenzi cyane. Kuki dukeneye kwiga Matayo 24 mu gihe nk'iki. Nkuko natangiye babwira, hari ibintu byinshi, hari ibyigisho byinshi bidusaba kwiga cyangwa se kwiga ibyigisho bitandukanye. Hari ibyigisho by'ukuri kuri internet, hari iby'ibinyoma, hari ibikorana n'ababwiriza bayobowe n'Umwuka w'Imana, hari ishyirwaho n'ababwiriza batowe n'Umwuka w'Imana, cyane ko tuzi ko misi imperuka hazabaho abigisha b'ibinyoma benshi. Munyemerere turebe mu gihe nk'iki kuki dukeneye kwiga Matayo 24. Turakoresha ijambo ry'Imana, ntabwo turi bwiyobore nkuko natangiye bibabwira. Mu gihe nk'iki kuki dukeneye kwiga Matayo 24. Matayo 24 ni igice kirimo ubutumwa Yesu yavuze ubwo yasohokaga bwa nyuma ava mu rusengero agiye kugana ku musozi aho yagombaga kubambirwa, ku musozi Nyabihanga, ku musozi w'Igorogota. Matayo 24 namwe magambo ya nyuma Yesu yavuze arangije gusohoka mu rusengero arimo aragana aho yagombaga kubambirwa. Aya magambo rero Matayo 24 munyemerere tubanzirize ku magambo y'umwuka w'ubuhanuzi aboneka mu gitabo cyitwa Gospel Workers. Ni amagambo ubundi ni igitabo kireba ababwiriza, ni igitabo Ellen White yandikiye ababwiriza ashaka kugira ngo Imana imwereka ahantu ababwiriza bagomba gushyira uburemere. Gospel Workers musoma kino gitabo muzasanga ari ibintu ababwiriza bagomba gukora, ibyo batagomba gukora, aho bagomba gutinda cyane, aho batagomba gutinda cyane, zimwe mu ngingo bagomba guburemere, ingingo batagomba uburemere, uko bagomba kwitwara ku ngingo wenda batumvikana n'abandi bantu. Ni igitabo kireba ababwiriza batwaye ubutumwa bwiza sirtu mu bihe biheruka. Matayo 24 rero Ellen White yavuzeho kuri aya magambo kuri page 148. Aya magambo nayanditse neza nkuko ari mu Cyongereza, kuko wenda mu Kinyarwanda bavuga ko nta rurimi rusemura urundi, ariko byibura nubwo nagenekereza, byibura abasoma Icyongereza mwebwe turabasha kujyana. Ariko n'abadasoma Icyongereza ndabasha gukoresha Imana yampaye mu Kinyarwanda, wenda nubwo bitakumvikanisha na kujana nkuko byanditse mu Cyongereza, ariko turabasha kujyana. Handitse yuko ariho ugukira kw'abantu gushingiye. Muri iri jambo riboneka mu Matayo 24, iki gice nk'uko Imana yari Yesu wakivugiye ubwe kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa nyuma muri kino gice, uretse ahantu abigishwa bamubajije. Amagambo menshi agize iki gice ni Yesu ubwe wayavuze n'akanwa ke. Yavuze ko Ellen White Imana yamweretse ko ariho ugukira kw'abantu gushingiye. Haranditse ngo igice cya Matayo 24 nacyeretswe inshuro nyinshi yuko kigomba kubwirizwa abantu cyane, ariko murakurikiye yuko abantu bagomba kugitindaho cyane. Igice cya Matayo 24 abantu bagomba kugitindaho cyane. Uyu munsi tubayeho mu gihe ibyavuzwe muri iki gice birimo birasohozwa. Ibyavuzwe muri iki gice cya Matayo 24 uyu munsi ntabwo batubwiye ngo bizasohozwa. Muri kino gihe hari ababwiriza, hari abayobozi b'amatorero bajya bavuga bati ibi bintu ntabwo birasohora, iki gihe ntabwo ari igihe cyabyo. N'ejo bundi mwabonye bamwe mu babwiriza bavugaga bati byo kujya mu cyaro ntabwo ari igihe cyabyo, byanditse Matayo 24. Bakavuga bati iki si igihe cyabyo, mukurikire. Abandi bakavuga bati iki si cyo guhunga abantu mu mijyi minini bajye mu mijyi mito. Abandi bakavuga bati iki si igihe, ikizira cy'umurimbuzi ntabwo kiriho, kizaza mu gihe kizaza. Abandi bakavuga ati antikristo ntawe uriho, cyangwa antikristo yahozeho ariko ubu ntawe uriho. Ibyo bintu byose byanditse Matayo 24. Muri iki gitabo cyitwa Gospel Workers baranditse, we are today living in the time when the predictions of this chapter are fulfilling.
uyu munsi ntabwo ari ibizaza cyangwa ibyabaye mu gihe cyashize. Uyu munsi tubayeho mu gihe ibyavuzwe muri iki gice cy'Amata 24 birimo birasohora. Aya magambo aratangaje. Kubw'ibyo rero, kuko birimo birasohora uyu munsi, birimo birasohora abantu bamwe batabibona. Hari abantu ndabizi bashaka Imana n'imitima yabo. Hari abantu wowe kuri iki cyigisho wenda ushobora kuba ufite inzara n'inyota yo kwibaza uti ko mbona mu isi ibintu birimo biraba, ko mbona hari ibintu byavuzwe, ko mbona muri Philippine hari imyuzure irimo iraba, ese ibi bintu hari ahantu byanditse, ese ibi bintu hari ukuntu Imana iri kubivugiramo. Hari abantu mushaka Imana by'ukuri ariko mudafite inzira yo gusobanukirwa cyangwa se wenda mubura ahantu mwamenera kugira ngo musobanukirwe iby'iri jambo. Aya magambo ari imbere yanyu muri murayasoma, haranditse ngo kubw'ibyo ubwo ibintu byahano birimo birasohora, haranditse let our ministers, mureke ababwiriza cyangwa se abagabura and teachers n'abigisha basobanura ubuhanuzi, babusobanurire abantu ndetse n'icyo buvuga, babubigisha kandi namara kubwigisha abantu babereke n'ingaruka izava mu gusobanukirwa kw'ibi bintu. Kubera iki? Baranditse and present the truth that will decide the destiny of souls. Namara kubasobanurira ubu butumwa biratuma destiny cyangwa se iherezo cyangwa se ugukira kw'imitima yabo gushingira ku byo bazaba bamaze kugeza gute gusobanukirwa. Aya magambo nababwiye ngo nta rurimi rusobanura urundi, nashyize hano mu cyongereza kugira ngo buri muntu wese abashe kuyasobanukirwa mu mwimerere wayo, kuko rimwe na rimwe hari igihe indimi bigorana kuzisobanura. Aya magambo iyo ni ingingo ya mbere tubonye. Ndabasaba kugira ngo abantu wenda nubwo iki gice kizaguma kuri YouTube ariko abantu magerageze mufate amakaramu muzakurikirane icyigisho umunsi ku munsi, muzajye mwandika ibintu tuziga kuko ni ingenzi cyane. Ikintu cya mbere tubonye kitwereka agaciro k'Amata 24 n'iki, nuko ugukira kw'imitima y'abantu gushingiye kuri Matayo 24. Uko abantu basobanukirwa ubuhanuzi buyirimo niko bizatuma abantu bafata ibyemezo byo gukiza ubugingo bwabo cyangwa nibagenze gute ntibabukize. Nshuti y'Imana, ese waba ushaka gukiza ubugingo bwawe, ukeneye gufatanya n'Imana kugira ngo Imana ikwigishe ubutumwa bwanditse muri Matayo 24. Iyo ni impamvu ya mbere igomba gutuma twiga Matayo 24. Impamvu ya kabiri, abantu benshi baravuga turi mu itorero ry'Imana, abari mu itorero ridasenga, abari mu bisenga by'ukuri, abari mu bisenga by'ukuri. Buri muntu wese yumva yuko itorero arimo aryo rigize umugabane witwa itorero ry'Imana. Ibyo ntacyo bitwaye. Matayo 24 yerekana gusa abantu bari mu itorero. Ni ubutumwa bugenewe abantu bari mu itorero, kuko abari hanze y'itorero ntabwo ubutumwa bagenewe. Matayo 24 ni ubutumwa Imana yatanze kugira ngo ubwoko bwayo butayobywa. Kubera barahamagarwa bo ubutumwa babwira ngo ubwoko bwanjye muve aho muri hitwa muri Babuloni, maze mugenze gute, musohoke muri Babuloni, muze mu itorero ry'Imana kugira ngo mubashe kubarwa mu bagize ubwoko bw'Imana. Matayo 24 ni ubutumwa bugeneye abatarayobye kugira ngo bashikame, kugira ngo bakomere. Ntabwo ari ubutumwa bugenewe abayobye kugira ngo baze. Oya, n'umusomyi wa Matayo 24:40 handitse ngo Yesu arabasubiza ati mwirinde hatagira umuntu bayobye. Muyandi magambo, Matayo 24 ni igice kigendereye abantu batayobye, abantu bari mu murongo w'ukuri, abantu bahagaze mu by'Imana yavuze neza. Matayo 24 ni ubutumwa bwabagenewe. Noneho abayobye ntabwo ubutumwa bareba. Hari igihe rimwe na rimwe ijambo ry'Imana rivugwa bitewe nuko umuntu ari mu murongo iryo jambo ritamugenewe, ugasanga azamuye impaka, azamuye gushidikanya, azamuye kurwanya ibyo ijambo ry'Imana ryavuze, kandi nyamara umurongo yararimo ntabwo iryo jambo ryamurebaga, ntabwo iryo jambo ryari ku rwego rwe, ahubwo we yari afite indi message yaragenewe iri ku rwego rwe. Kubw'ibyo aramutse agira ubuntu bwo kubona iyo message yagaruka akajya mu murongo w'ibyo ijambo ry'Imana ryavuze. Matayo 24 uko bibona mu murongo wa 23 naho handitse yuko icyo gihe umuntu ababwira ati dore ari mu butayu, dore Kristo ari hano, Kristo ari hano, ntimuzabyemere. Murumva ko Matayo 24 ni ubutumwa bugendereye abantu bahagaze mu kuri. Matayo 24 ni ubutumwa bugendereye abantu bahagaze mu kuri. Ni ubutumwa bubwira abantu batayobye kugira ngo be kuyoba. Murakurikiye abantu b'Imana? Ntabwo ari ubutumwa bugendereye abantu bayobye bahamagarira kugira ngo bave mu murongo barimo. Katuma turareba Matayo 24, impamvu ya kabiri turayibonye, nuko ari ubutumwa bugendereye abantu batayobye. Ni ubutumwa bugendereye abantu bari mu itorero. Muri kino gihe ndagira bamenyeshe ko ubutumwa tuziga
ni ubutumwa bugomba gukomeza umuntu ushikamye, ni ubutumwa bugomba gukomeza umuntu watangiye urugendo ukeneye kumenya ngo ni gute nashikama mu rugendo n'aho tugeze. Indi mpamvu ya gatatu igomba kudutera kwiga Matayo 24, indi mpamvu ya gatatu igomba kudutera kwiga Matayo 24 ni uko Matayo 24 ari ubutumwa butuma dusobanukirwa ijambo ry'Imana neza. Matayo 24 ni ubutumwa butuma dusobanukirwa ijambo ry'Imana neza. Kubera iki? Ijambo ry'Imana rigaragaza neza yuko abantu batasobanukirwa ijambo ry'Imana baryize bahurutuka. Usomye Matayo 24 nk'ikinyamateka ukabisoma, hari abantu no muswiganye mu gitondo amateka ya Gideyoni, kuva ngo usobanukirwe nk'uko wasoma ayo mateka ya Gideyoni, intambara Gideyoni yarwanye n'ibindi. Ariko wize Matayo 24 ukayisoma umanuka, ntabwo ushobora kwisobanukirwa. Ahubwo Matayo 24 igusaba gukura mu byamwuka. Kubera iki? Igusaba kugiranya ubutumwa n'ubundi, ituma umuntu w'Imana azamuka akagera ku rugero rushyitse, akaba ari umuntu Imana yifuje kuva na kera yuko yakwigisha ubutumwa bwayo. Matayo 24, reka wenda turebe ingero nkeya. Matayo 24 umurongo wa 7 handitse ngo ishyanga rizatera ishyanga n'ubwami buzatera ubundi bwami, hazabaho inzara n'ibishyitsi hamwe na hamwe. Ariko wasoma Matayo 24 urumva yuko ntabwo uhita usobanukirwa neza, ntabwo uhita usobanukirwa wenda uburemere bw'iri somo, kuko ishyanga kuva na kera ishyanga ryagiye ritera ishyanga, abantu bagiye barwana, abantu bagiye bicana kuva kuri Kayini yica Abeli. Ntiwagira ngo ni intambara nk'izisanzwe. Murabizi neza yuko muri Petero handitse yuko abantu bazashishinganya kwitegura kuza kwa Yesu. Abantu bazumva yuko ibyo kwitegura kwa Yesu ari ibisanzwe, kubera yuko bazavuga ngo niko byagenje gute, niko byahoze. Ariko ufashe Matayo 24:7 ukayuzana Matayo 24:11 haranditse ngo kandi mu isi hamwe na hamwe hazaba ibishyitsi bikomeye. Murumva yuko ibishyitsi ntabwo muri Matayo 24 batubwiye yuko hazaba ibishyitsi hamwe na hamwe, ariko tugereranyije Matayo 24 na Luka batubwiye ko atari ibishyitsi bisanzwe, ahubwo batubwiye ngo ni ibishyitsi bigenje gute bikomeye. Niyo mpamvu igishyitsi cy'i Lisbonne aricyo gihita kiza kigafitinga hano, bitandukanye n'ibindi bishyitsi byakibanjirije cyangwa ibizagiheruka. Mariko 13:8 batubwira yuko hazabaho ibihe, batubwira yuko hazabaho inzara yego n'ibyorezo, ariko bakatubwira yuko hazaba n'amakuba. Kandi aya ijambo troubles cyangwa se amakuba ntabwo turibona ahandi mu yandi masomo, wenda no muri Bibiliya yacu ntabwo bayishyizemo neza, ariko mu yandi masomo nko mu Matayo 24 cyangwa Luka 21 ntabwo tuyabonamo. Kuki tugomba kwiga ubutumwa tubuhuza n'ubundi? Nuko ijambo ry'Imana ryerekana yuko umuntu wiga isomo rimwe arihuza n'irindi niyo muntu ukomerera mu rugendo rwe rwa Gikristo, niyo muntu ugera ku rugero rushyitse rw'igihagaro cya Kristo, kuko ijambo ry'Imana riramuzamura. Muzi yuko muri rugendo rwa Gikristo umuntu akuzwa n'uburyo yigamo ijambo ry'Imana. Uburyo umuntu abanamo na Kristo nibwo butuma umuntu akura. Umuntu abasha kugwingira, umuntu abasha kuguma kuri stage yarariho cyangwa agasubira inyuma cyangwa agakura akazamuka bitewe n'uburyo abanamo na Kristo binyuze mu kwiga ijambo ry'Imana. Reka dufate urundi rugero. Matayo 24 mu gice cya 24:15. Matayo 24:15 batubwira iby'ikizira gihagaze ahera. Matayo 24:15 batubwira iby'ikizira gihagaze ahera. Iki tuzagira ibyigisho byihariye birenze kimwe tuzakigaho. Tuziga ku by'iki kizira, tuzareba uburyo abantu bakigisha, tuzareba ndetse n'impamvu cyo dukeneye kukimenya. Ndabizi nza ko hari abantu bajya bakritika cyane nko kwiga ubuhanuzi akavuga ati ariko ntago ibi bintu ari ngombwa. Rimwe na rimwe abantu bavuga ati kumenya yuko icyari ikizira cyatari ikizira bimaze iki, ugasanga ntago abantu babyumva neza. Reka dusome Matayo 24:15. Matayo 24:15 munyemerere dusome turebe icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Matayo 24:15 handitse ngo iki? Haranditse ngo ariko muzabona ikizira kirimbura cyane n'umuhanuzi Daniyeli gihagaze ahera, ubisoma byitondere. Bisa naho batubwiye kwitegura ikintu runaka kizabaho cyitwa ikizira cy'umurimbuzi kizaza kigahagara ahera. Ubisoma agenze gute abyitondere. Ariko iri somo risa naho ryaba risize umuntu umurishyo. Kubera iki? Wakwibaza ngo ikizira ni ikihe? Ikizira cy'umurimbuzi ni ikihe? Ese ahera ni hehe? Ariko biradusaba kwiga, nibyo nababwiye ngo Matayo 24 iradusaba kongera kwiga duhuza amasomo arenze rimwe.
kuko bituma dukurira mu byamu, bituma umuntu akura, bituma umuntu yiga ijambo ry'Imana akaryumva rikamuryohera, rikamera nka Dawidi kuko yavuze ngo ijambo ryawe rirandyoheye kuruta ubuki. Matayo 24 wigarukiye aho ntabwo wabisobanukirwa neza, ariko reka tujye muri Mariko 13:15. Mariko 13:15 haratubwira, noneho haraduha indi information nubwo nayo ituzuye neza, ariko birashoboka gutuma byosobanukirwa. Mariko 13:15 baranditse ngo kadoye ku 14, ariko nimubona ikizira kirimbura kigeze aho kidakwiriye, usoma byitondere, icyo gihe bazaba ari indaya bazahongere ku misozi. Murumva n'ubundi iri jambo ritubwiye yuko nitubona ikizira kigeze aho kidakwiriye. Nanone bisa naho ijambo rituzuye neza, ariko mureke tujye muri Luka 21:20 turushaho gusobanukirwa byimbitse. None Luka 21:20 bagiye kutubwira noneho uburyo neza iki kizira ni ikihe, kurimbuka ni ukuhe, ahera ni hehe. Aranditse ngo Luka 21:20 aranditse ngo kadoye ku 20, Luka 21:20 aranditse ngo ariko ubwo muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo, muzamenye yuko kurimbuka kwaho kwenda gusohora. Icyo gihe abazaba ari Yuda bazagenze gute? Bazahongere ku misozi. Murumva yuko Luka 21 batubwiye ahera aho ari. Ahera ntabwo hari mu buturo bwera gusa, ahubwo batubwiye yuko ari ukugota Yerusalemu. Ariko muzabona Yerusalemu hagoswe n'ingabo, ubwo batubwiye ikizira icyo ari cyo. Ikizira cyari ingabo zigomba kugota hehe? Ntabwo ari muri Yerusalemu, ahubwo inyuma ya Yerusalemu. Hari abantu bungu bategereje kuzafata ibyemezo byo gukiza ubugingo bwabo, ari uko babona ikizira cyakandagiye Yerusalemu. Ndajya mabwire ngo nk'uko byabereye Abisirayeli gutinda, bakabwirwa ngo mwaratinze kugeza ubwo barya imikandara, abandi bakarya ingobyi z'abana babo, abandi bakarya ibindi, niko nabo muri kino gihe barimo barabwirwa mutegereze. Ndajya bamenyesha yuko nitwiga Imana idufasha, Imana tugira ubuntu tukiga Matayo 24 buri muntu akayumvira ku murongo wayo neza, tuzasobanukirwa byimbitse ibiri kuba muri kino gihe cyacu kurenza uko turi kubyumva muri kino gihe. Intambara iriho muri kino gihe ntabwo ari intambara y'amasasu, ntabwo ari intambara y'amagambo, si intambara y'amoko, si intambara y'ubukungu nk'uko bamwe babitekereza, yewe si intambara y'ibyorezo, ni intambara yo gukiza ubugingo. Kandi ubugingo bukizwa n'ijambo, ubugingo bukizwa n'inyigisho. Muri kino gihe hari inyigisho nyinshi, hari inyigisho ziri gutuma abantu badafata ibyemezo. Bantu b'Imana, ndabasabye kugira ngo twige neza ijambo ry'Imana. Ryari ryaravuze ngo nimubona ingabo zigose Yerusalemu, ntabwo babwiye ngo ingabo zinjiye muri Yerusalemu. Tuzabyiga nitwiga iby'ikizira, ndabararikira kuzakomeza gukurikira. Mubona yuko iri somo rya Luka 21:20 byo ritubwiye neza information. Ratubwiye ngo nitubona ingabo zigose Yerusalemu, bivuga ngo izo ngabo nzo zari ikizira. Kandi kuri clôture ya Yerusalemu, donc inyuma y'umurwa niho hitwaga hera. Ntabwo ahera hari ukugera imbere gusa, ahubwo n'inyuma y'umurwa naho ngaho hitwaga hehe? Hitwaga hera. Mwene magambo, ikizira cyari ingabo muri icyo gihe, kandi inyuma y'umurwa niho hitwaga hehe? Ahera. Kandi ntabwo icyo kizira kikigera hera ariho hagombaga kwitwa ngo ikizira, ntabwo aribyo byitwaga ngo kugiko kurimbuka gusohoya, ahubwo agomba gucamo igihe kurimbuka ukabona kugenza gute kubaho. Ibyo tuzagira umwanya wo kubyiga mu buryo bwimbitse. Bantu b'Imana, murabona yuko Matayo 24 ni icyigisho cyiza cyane kidusaba guhuguka, kandi kiratura muri kino gihe kubera indi mpamvu turi burebe hasi. Kubera izindi mpamvu turi burebe hasi, Matayo 24 turaza gusobanukirwa impamvu igomba kutubera icyigisho gikomeye kandi katubera inkomezi mu gihe nk'iki. Dusonye muri Luka 21:24 batubwira ngo bamwe bazicwa n'inkota, abandi bazagera mu mahanga yose ari imbohe, kandi Yerusalemu hazasiribangwa n'abanyamahanga kugeza ubwo ibihe by'abanyamahanga bizashirira. Muri rino somo rya Luka 21:24 turabonamo ibintu bitatu. Turabonamo Yerusalemu, turabonamo gusiribangwa, turabonamo abanyamahanga, turabonamo n'igihe cyahawe abanyamahanga. Aya magambo yongera kuboneka mu Byahishwe 11:23. Hongera kutubwira ahandi hantu hameze nk'Yerusalemu, aho batubwira ngo urugo rw'urusengero urureke nturugere kubera icyo rwahawe abanyamahanga. Murumva yuko Luka 21:24 batubwiye ko none abanyamahanga bazasiribanga Yerusalemu, kandi mu Byahishwe 11:2-3 batweretse yuko hari ahandi hantu mu kindi gihe ubwo Yerusalemu izaba yaramaze gusenyuka no hazongera agasiribangwa, aho hitwa mu rugo rw'urusengero. Bazamara amezi 22 bawukandagira. Murabona yuko dukeneye kwiga Matayo 24 kubera yuko Matayo 24 ntabwo irangirana n'igihe cya Yesu gusa, ahubwo muri kino gihe iratureba cyane.
Matayo 24 ntabwo ari ubuhanuzi bwasubiye mu gihe cya Yesu gusa, ahubwo ni ubuhanuzi butureba cyane cyane muri kino gihe. Reka dusome muri Matayo 24 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3, turebe uburyo Matayo 24 ari icyiciro kitureba cyane muri kino gihe njyewe namwe. Matayo 24 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3 batubwira yuko ubuhanuzi buzongera bugasohora. Iyo ni impamvu ya gatatu igomba kudutera kwiga Matayo 24. Munyemerere nsubire inyuma gatoya. Impamvu ya mbere igomba kudutera kwiga Matayo 24 ni iyihe? Ni uko Matayo 24 ni icyigisho gishingiyeho agakiza k'abantu. Ku cyigisho agakiza k'abantu ni uko kubwo gusobanukirwa n'ibyanditse mu Matayo 24 abantu bashaka gufata icyemezo cyo kugarukira Imana kandi neza nta gusubira inyuma. Iyo ni impamvu ya mbere twayisomye mu gitabo cyitwa Gospel Workers kuri page 48. Impamvu ya kabiri ni uko Matayo 24 nk'uko twasomye ku masomo menshi ni igitabo umuntu atakwiga aho asoma amanuka musoma ikibarankuru, ahubwo ni igitabo umuntu yiga asoma ibice hano n'ibindi bice hano, uko ahuze imirongo imwe n'imwe niko bituma akurira muri Kristo. Iyo ni impamvu ya kabiri. Impamvu ya gatatu ni uko Matayo 24 atari ubuhanuzi bwarangiranye no kurimbuka kwa Yerusalemu ubwo Yesu yabivugaga, ahubwo Matayo 24 ni ubuhanuzi buzongera gusohora. Mureke ayo magambo tuyasome. Matayo 24 umurongo wa 1 kugera ku wa 3 waranditsemo. Yesu asohoka mu rusengero, akigenda abigishwa be baramusanga, bashaka kumwereka imyubakire y'urusengero. Arababwira ati, ntimurebe byose, ndabwira kuri yuko aha hatazasigara ibuye rigeretse ku rindi ritajugunywe hasi. Yicaye ku musozi wa Elayono, abigishwa baza aho ari biherereye, baramubaza bati, tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'icy'imperuka y'isi niki? Nimona yuko iri somo ritubwiye ibyo kwirimbuka k'urusengero ariko bigahuza n'ibyitwa imperuka y'isi. Ni ukuvuga ngo nubwo urusengero rwasenywe mu mwaka wa 70, ariko ntabwo imperuka y'isi yabaye mu mwaka wa 70, ko njye namwe turacyari ku isi kandi turi mu mwaka wa 2020. Ahubwo aya magambo Yesu yayavuze afite ikintu gikomeye cyane yaragendeye kwigisha abantu. Tugiye gusoma amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye kuri page 36. Intambara Ikomeye ntoya haranditse ngo abantu bakwiriye kuba maso kugira ngo badakerensa icyigisho Kristo yabigishije amagambo yavuze, nk'uko yaburiye abigishwa be iby'isenywa rya Yerusalemu akaba ikimenyetso cyo kurimbuka kwari kubasatiriye kugira ngo bazahunge, niko yaburiye abatuye isi iby'umunsi w'irimbuka riheruka. Bafashe reference he, bafatiye icyitegererezo he? Ukurimbuka kwa Yerusalemu. Ariko Yesu yabijyanye kugira ngo tubyigireho twebwe ukurimbuka ko muri bino bihe bidusatiriye. Maze arakomeza avuga ngo nk'uko yaburiye abigishwa be iby'isenywa rya Yerusalemu akaba ikimenyetso cyo kurimbuka kwari kubasatiriye kugira ngo bazahunge, niko yaburiye abatuye isi iby'umunsi w'irimbuka riheruka abaha n'ibimenyetso byo kwegereza kwawo kugira ngo abashaka bose bazahunge umujinya ugiye gutera. Wahungire muri Kristo, aho ni mu cyemezo kibitagaragara, ariko ufate n'ibindi byemezo bigaragara. Kuko Yesu avuga ngo bazahungire ku misozi, ntabwo avuga ku misozi w'ifatika. Icyo gihe yavugaga yuko abamaze guhungira muri Kristo bagombaga no guhungira ku misozi y'ipera. Yesu aravuga ati, kandi hazaba ibimenyetso ku zuba no ku kwezi no ku nyenyeri, kano hasi amahanga azababara. Murabona amasomo menshi cyane ari mu ijambo ry'Imana yerekana yuko Matayo 24 itarangiranye gusa no kurimbuka kwa Yerusalemu, ahubwo iratureba twebwe abariho no muri kino gihe cyacu geruka. Yesu wifuzwe byose page 556 igitabo kinini haranditsemo. Yesu yavanye intekerezo zo kurimbuka kwa Yerusalemu maze azijyana ku munsi w'urubanza ku batuye isi yose. Murumva, Yesu yavanye intekerezo z'abantu ku kurimbuka kwa Yerusalemu ahubwo azijyana ku munsi w'urubanza w'isi yose. Muri uko kurimbuka k'umurwa wanze kwihana yabibonyemo ikimenyetso cyo kurimbuka guheruka ku isi yacu. Bantu b'Imana, ntabwo tubisoma mu gitabo kimwe, nta nubwo twabisomye icyo mundira Bibiliya n'umuka w'ubuhanuzi, nuko byuzuzanya cyane. Murabona yuko Yesu kuba yarabwiye abantu ibyirimbuka rya Yerusalemu akabihuza n'ibyo ubwo Yesu yafashe abantu agahuza ibyirimbuka rya Yerusalemu akabihuza n'ibyo kugaruka kwe mu minsi y'imperuka. Murabona yuko ntabwo ari ibintu byapfuye kubaho, ahubwo biratwereka yuko imiburo yatanzwe abantu ubwo Yerusalemu yari igiye kurimbuka muri 70, iyo miburo iracyari valide, iyo miburo iracyafite agaciro muri kino gihe. Nge namwe tugize amahirwe tukayumvira, buri muntu yazakiza ubugingo bwe kandi akazabukizanya n'abandi bose yazabwira iby'ubutumwa. Yesu yaravuze ati, niko bazatangira kubwira imisozi bati nimutugwire, babwire imisozi bati nimudutwikire. Mbese ubwo bageje batya igiti kibisi, kikiri kibisi nikimara kuma bizacura iki? Aya magambo yanditse mu Bifuzo byose page 556. Murabona neza yuko Matayo 24
ntabwo ari igice cyarangiranye no kurimbuka kwa Yerusalemu mu gihe cyatambutse, oya, ahubwo Matayo 24 ni igice kiri valide, ni igice gifite agaciro kugeza n'uyu munsi nge namwe ubwo turiho mu minsi y'imperuka. Mu gitabo cyitwa Uwifuza byose kuri page 426 banditse amagambo meza cyane. Uwifuza byose page 426 munyemereye amagambo tuyasome. Haranditsemo Kristo yavuze ayo magambo abantu benshi bamwumva, ariko ubwo yari yiherereye wenyine, Petero na Yakobo na Yohana na Andreya baje aho ari, ubwo yari yicaye ku musozi wa Elayono, baramubwira bati tubwire ibyo bizaba ryari, n'ikimenyetso cyo kuza kwawe n'ikimeruka y'isi ni iki? Yesu ntabwo yasubije abigishwa be atandukanyije kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwe. Murumva no kuri no page 426 batubwiye yuko kurimbuka kwa Yerusalemu ntabwo bitanduka, Yesu yabitandukanyije no kugaruka kwe. Muri kino gihe uretse n'abasere n'abapagani biteguye ko Yesu ari hafi kugenza gute? Biteguye ko Yesu ari hafi kugaruka. Yesu ubwo atatandukanyije kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwe, muri kino gihe ubwo twebwe tutiteguye kurimbuka kwa Yerusalemu nk'ibigaragara, ahubwo nge namwe twiteguye kugaruka kwa Yesu, dukeneye kwiga no kwitondera imiburo Yesu yavuze mu Matayo 24. Muri kino gihe nge namwe dukeneye kwiga Matayo 24. Yesu ntabwo yasubije abigishwa be atandukanyije kurimbuka kwa Yerusalemu no kugaruka kwe. Ibyo bihe byombi yabisobanuriye hamwe. Iyo Yesu aza kugarukiriza abigishwa be ibyendaga kuba nk'uko yabirebaga, ntabwo bari gushobora kwihanganira kubona ibiteye ubwoba byarimo. Yabagiriye impuhwe maze asobanurira bamwe, yabagiriye impuhwe maze abasobanurira hamwe ibyo bihe bikomeye uko ari bibiri. Arekera abigishwa be umurimo wo kuzishakira ubwabo icyo bisobanuye. Igihe avugaga ibyo kurimbuka kwa Yerusalemu, amagambo y'ubuhanuzi yavugaga n'ibizaba hanyuma yaho, kugeza umwami Yesu azahagurukira ku ntebe ye kugira ngo ahane abatuye isi kubera ibyaha byabo. Ubwo isi azayishyira ahagaragara, ubwo isi izashyira ahagaragara amaraso, kandi ubwo izaba itagishoboye guhisha abishwe bo muri yo, ayo magambo ntabwo yabwiwe abigishwa ba Yesu gusa, ahubwo yabwirwaga n'abazabaho mu bihe biheruka by'amateka y'isi. Amen. Aya magambo Yesu yayabwiraga abantu bo mu bihe bigenze gute? Bo mu bihe byose. Surtout cyane aya magambo Yesu yabwiraga abantu bo muri bino bihe biheruka, ngewe namwe dusohoreyemo. Ntabwo Matayo 24 impamvu ya gatatu, indi mpamvu sinzi niba ari ya gatatu cyangwa niba ari ya kane, ntabwo nkiri gukomeza kubara cyane. Matayo 24 twabonye tuzibukiranye, reka twibukiranye. Nababwiye ngo abantu bashobora gufata agakaramu bakandika, uretse ko n'ibihamya ndi kubisharinga kugira ngo n'uwabyandika byandike, uretse ko n'ikigisho kizaguma kuri YouTube, umuntu abasha kuzakomeza kukireba. Haranditsemo tumaze twibukiranye impamvu tugomba kwiga Matayo 24, kuko uyu munsi ni introduction gusa, tuzimbika cyane ko tujya imbere. Kristo cyambere twabwiye yuko Matayo 24 no washingiye agakiza k'abantu, gukiza imitima, the destiny of souls. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri nuko Matayo 24 izatuma umuntu akura mu ijambo ry'Imana, ko aziga ahuza isomo n'isomo. Ntabwo umuntu azabyiga asimbuka, ntabwo yabishobora, cyangwa abyige amanuka kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa nyuma, ntabwo byakunda, nta kintu yakumva. Iyo ni impamvu ya kabiri. Impamvu ya gatatu nuko Matayo 24 atari ubuhanuzi bwarangiranye n'irimbuka rya Yerusalemu gusa, ahubwo Matayo 24 inajyanye no muri kino gihe cyacu, igomba gusora muri kino gihe cyacu. Amen. Reka tumasomye amagambo menshi, reka turebe no aya magambo ari mu ntambara ikomeye page 19 yanditsemo. Kristo yabonaga Yerusalemu ishushanya isi inangiriye mu kutizera no mu kwigomeka, yihuta ijya gusakirana n'igihano cy'urubanza iciriweho n'Imana. Murabona, Kristo yabonaga Yerusalemu ishushanya isi inangiriye mu kutizera. Ntabwo Yesu yarebaga irimbuka rya Yerusalemu gusa, ahubwo Yesu ya projectaga, yajyanishaga kure, kuko amenyereza mu itangiriro Yesu yajyanishaga amaso kure, akareba iyi si nge namwe uyu munsi twicayemo. Yesu yitegerezaga abazaba batuyeho muri kino gihe. Aya magambo n'ubundi yanditse mu ntambara ikomeye. Yesu yitegerezaga abazaba batuye isi mu gihe giheruka, yabonye isi izaba iri mu gishuko gisa n'icyateye Yerusalemu kurimbuka. Icyaha gikomeye abayuda bakoze ni ukwanga kwemera Kristo. Nicyo cyaha bakoze. Amategeko bari bayafite pe, ariko banze kwizera Kristo. Muri kino gihe icyaha kizatuma abantu barimbuka n'iki? Aya magambo yanditse mu ntambara ikomeye, ntabwo ari njye wayanditse. Icyaha gikomeye abakristo bazakora noneho niki? Nuko bazavuga ngo bizera Kristo ariko bakanga kumvira amategeko. Mu yandi magambo, icyaha gikomeye abakristo bazakora ni ukwanga kumvira amategeko y'Imana, kandi ariyo rufatiro rw'ubuyobozi bwayo mu ijuru no mu isi.
muri kino gihe abantu bavuga ko bizera Kristo, ariko ntabwo abantu bashaka kwiga amategeko y'Imana, ntabwo bashaka kwiga imico y'Imana ngo bashyirweho ikimenyetso cy'Imana. Kubw'ibyo aya magambo aranditse kandi yarahumetswe. Kubw'ibyo abantu bazavuga ko bizera Kristo, ariko bazarebuka bazize kuba baranze kumvira amategeko y'Imana. Iyi ni indi mpamvu igomba gutuma twiga amateka 24 mu gihe nk'iki. Muri aya magambo, mu gihe nk'iki tuzasobanukirwa umurongo tugomba guhagararaho neza. Namba komeye page 35 handitse ngo ubuhanuzi bw'umukiza bwerekeye urubanza Yerusalemu yaciriwe bugomba kongera gusozwa mu bundi buryo, kandi amarorerwa ateye ubwoba yabaye muri Yerusalemu yerekana gusa ishusho ntoya y'ibyo bindi bizabaho. Murakurikiye abantu b'Imana, ibyabaye kuri Yerusalemu, ukuntu abantu b'i Yerusalemu bagoswe bagashiduka batakibasha gusohoka, ibyo ni ishusho ntoya y'uburyo ubwoko bw'Imana muri kino gihe buzagotwa bukabura uburyo bwakwinyagambura. Ni ishusho ntoya y'ibizabaho ubwoko bw'Imana. Mwibuke ko iki gice kigendereye ubwoko bw'Imana gusa. Iyo ni indi mpamvu ya kane ituma impamvu ya kane twari yuko amateka 24 yandikiwe abari mu itorero, ntabwo yandikiwe abari hanze. Amateka 24 bareboya bo barasabwa mu kwiga mu bya 18 bavuga ngo nimuve aho muri mujye mu bwoko bw'Imana, asigaye nawe mbone kwiga ubutumwa bujyanye naho mugeze. Ibyabaye kuri Yerusalemu rero nibwe abitwa ko bari mu bwoko bw'Imana, bitwa ko bagize itorero ry'Imana. Dukeneye kwiga amateka 24 neza kubera ko ibyababaye ishusho ntoya bizatubaho. Isenywa ry'umujyi watoranyijwe n'Imana, isenywa ry'umujyi watoranyijwe n'Imana ritwereka akaga kazagera ku isi yanze kwemera imbabazi z'Imana kandi igasuzugura amategeko yayo. Iyi ni indi mpamvu. Mu gitabo cyitwa Ibihame by'itorero, umuzingo wa 5 page 753, wenda tunasoreze iyi ngingo kuri iki gihamya. Ibihame by'itorero umuzingo wa 5 page 753 haranditse ngo mu gihe ubuhanuzi bwasohoye igice ubwo Yerusalemu yasenywaga. Aya magambo yanditse mu Cyongereza, ndi kuyasembura mu Kinyarwanda. Mu gihe ubuhanuzi bw'amateka 24 bwasohoye igice ubwo ubuhanuzi bwasohoraga. Ubuhanuzi bufite direct application. Ubuhanuzi buzasohora mu buryo bwumvikana mu minsi iheruka. Aya magambo yanditse mu gitabo cyitwa Ibihame by'itorero umuzingo wa 5 page 759 mu Cyongereza. Nayashyizeho abantu mushobora gukora ubushakashatsi mukareba. Urabona yuko muri minsi iheruka ntabwo buzasohora igice, ntabwo buzaba biri partial, ntabwo buzaba biri partiel, ahubwo buzasohora mu buryo bugenje gute, bwuzuye neza cyane. Biradusaba abantu b'Imana kubera amaso ubugingo bwacu. Biradusaba kubera amaso ubugingo bwacu muri kino gihe. Amen. Bantu b'Imana, sinzi no mukurikiye, sinaba turi kujyana, kandi kubona yuko hari abo tukiri kumwe. Imana ibahe umugisha. Ndi kwabona rwose kandi comment zanyu ndimo ndazisoma. Ntabwo nagenda tudasomye aya magambo kuko nayo ni igihamya cyiza cyane. Ndumva nacyo twagisoma. Ni amagambo aboneka mu gitabo cyitwa manuscript ya 77. Ni amagambo yanditswe mu cya 899. Handitsemo amagambo meza cyane nayo atwereka kuki dukeneye kwiga amateka 24 mu gihe nk'iki. Haranditse ngo igice cya Mateo 24 ni ubuhanuzi bujyanye n'ibihe tugiye gusohoramo, kandi ukuntu Yerusalemu yasenyutse byari type cyangwa se byari icyitegererezo, byari echantillon, byari indorerwamo tugomba kureberamo ugusenywa kw'iyi si mu buryo buheruka igiye kuzasenywa n'iki? N'umuriro. Murumva yuko iki gihamya nacyo kirongera gushimangira impamvu iki namwe dukeneye kwiga amateka 24 muri kino gihe, kubera ko inkongi y'umuriro igiye kuzaza izasenye iyi si. Turasabwa kubera amaso ubugingo nk'uko Imana yifuzaga ko ubwoko bwayo bubera amaso ubugingo. Tumaze kubona impamvu enye zisaba kwiga amateka 24 mu buryo bwimbitse cyane. Reka tujye ku mpamvu ya 5 turebe ko iki namwe dukeneye kwiga amateka 24. Amateka 24 dukeneye kuyiga mu buryo bwimbitse muri kino gihe, kubera ko ni igitabo nicyo gice cyonyine cyo muri Bibiliya kitwereka ubuhanuzi uburyo bwanditse butagoretswe. Hari uburyo butatu ubuhanuzi bwigishwamo. Uburyo bwa mbere bwitwa preterism.
uburyo bwa mbere bwitwa preterism, ni ukuvuga ngo ni abantu berekana yuko hari ibintu byo mu buhanuzi, iyo bari kuvuga ku bijyanye na antikristo, cyangwa bari kuvuga ku bijyanye n'agahembe gato, cyangwa bari kuvuga ku bijyanye n'umunyabugome, mu cyongereza bamwita the man of sin, cyangwa iyo bari kwiga ibijyanye n'ikimenyetso cy'inyamaswa, sifite ibintu byinshi babivuga. Bamwe bakoresha iyo teori yitwa preterism, bakerekana yuko ibyo bintu byarangiye mu gihe cyatambutse. Bamwe bakagenda kuri Antiochus Epiphanes bavuga yuko ari we wari antikristo, ari agahembe gato n'ibindi. Ariko tuzareba nitwiga Matayo 24 uburyo inyigisho ya preterism ari inyigisho yaturutse kuri Satani mu buryo bwuzuye. Ibyo tuzabibona. Hari n'abantu wenda nzabereka ibimenyetso berekana yuko bavuga bati antikristo we mu gihe cyatambutse. Ibyo tuzabyiga nitujya kwiga ikizira cyahanuwe n'umuhanuzi Daniel Gihagazahera. Tuzabyiga muri bino byigisho. Tuzareba abantu wenda bakoresha n'ikirimi cyacu cy'ikinyarwanda bagiye bagaragaza ibyo bintu. Hari abandi noneho bakoresha teori yitwa futurism. Futurism ni ukuvuga ngo n'abantu bafata ubuhanuzi buriho muri kino gihe bakavuga batoya nta biri gusohora, ahubwo bizaba. Ibyo bintu turabitegereje, ibyo bintu iki si igihe cyabyo. Kuvuga ko bihari igihe cyabyo ni ubwaka. Bityo mwe nimwiturize, nimukomeze kubaho nk'ibisanzwe. Ibyo bintu ntabwo biraba, iki si igihe cyabyo. Abantu bakabufata ubwo buhanuzi bakabujyana mu gihe kizaza. Iyo teori yitwa futurism. Abo nabo tuzareba uburyo ki Matayo 24 yerekana ko atari ukuri. Kandi Matayo 24 ikiza cyayo izatwereka yuko dukeneye kwiga ubuhanuzi mu cyitwa historicism. Amen. Historicism ni ukuvuga ngo ni ukwiga ubuhanuzi mu mateka. Amen. Ni ukwiga ubuhanuzi mu mateka, aho tureba yuko ubuhanuzi muri kino gihe hari ubuhanuzi koko bwarangiye mu gihe cyatambutse, hari ubuhanuzi buzaza mu gihe kizaza, ariko n'uyu munsi hari ubuhanuzi Imana yavuze kandi birimo birasohora umunsi ku munsi, umunota ku munota, nubwo njye namwe tukaba tubizi cyangwa tutabizi, hari ubuhanuzi burimo burasohora. Amen. Matayo 24 iduha impamvu, iduha uburemere, idushimangira, iduha rwose yuko impamvu ki dukeneye kwiga igitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Ntabwo ari mu Rwanda gusa, byabaye mu Rwanda ariko byabaye no mu bindi bihugu, sifite ibihugu bikoresha Icyongereza, nko muri Amerika, muri Kenya narabibonye, muri Canada, no mu bindi bihugu, aho inyandiko dufite zivuga ko igitabo kizarangiza ubutumwa ari igitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Ariko kubw'impamvu wenda zirenze imwe, abantu bakavuga batoya iki gitabo kizazana akaga, iki gitabo kizaturanya n'andi madini, iki gitabo kizatuma twihutisha ubuhanuzi, iki gitabo bemera gucikira ubwo buhanuzi bwavuze ku gitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Bazana agatabo kabi, agatabo karwanya ubwo buhanuzi, bazana agatabo Ellen atanditse, bazana agatabo kitwa Inkuru Itera Ibyiringiro. Ako gatabo ntabwo ubuhanuzi bwanditswe mu Ntambara Ikomeye. Umuntu wiga Intambara Ikomeye n'umuntu wiga Inkuru Itera Ibyiringiro ntabwo bashobora kugira imyiteguro imwe. Ni by'ukuri koko, kimwe ni igitabo akandi ni inkuru. Ni inkuru, it's a story. Bantu b'Imana, ndabwiza ukuri, niba wafataga n'igitabo cyitwa Inkuru Itera Ibyiringiro nk'igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi, ntabwo ari igitabo cy'umwuka w'ubuhanuzi. Ni igitabo cyaziye kurwanya ubuhanuzi bw'ibyo Imana yavuze mu Ntambara Ikomeye. Kuko Intambara Ikomeye dufite ibihamya birenze kimwe by'uko aricyo gitabo cyonyine kizarangiza umubero. Tugomba kukinyanyagiza nk'uko abantu banyanyagiza amashara, nk'uko insina inyanyagiza amashara. Nibwo tuzaba dukoze umurimo mu gihe giheruka. Nshima Imana yuko hari abantu Imana igenda ikoresha kugira ngo iki gitabo kinyanyagizwe, iki gitabo gikwirakwizwe, nubwo ngo abantu batazemera ubutumwa bwacyo minsi ya mbere, ariko igihe kizashyira abantu bazemera ibyanditswe muri icyo gitabo. Rero Matayo 24 yanditse neza mu buryo Intambara Ikomeye yanditsemo. Amen. Muri bino byigisho tuzibanda cyane kuri kino gitabo cyitwa Intambara Ikomeye. Ndabasaba kugira ngo icyo gitabo ni igitabo twifuza byose muzabyigize hafi, tuzabyiga cyane cyane. Matayo 24 itanya no kurimbuka kwa Yerusalemu, nk'uko Intambara Ikomeye itanya no kurimbuka kwa Yerusalemu. Chapitre ya mbere muze kuyireba, itanya no kurimbuka kwa Yerusalemu. Mwize Matayo 24 neza, mubona yuko isoza abanyabyaha bahanwe, ibiteka kazana imigabane ibiri, nk'uko Matayo 25 itakurikiyeho imigabane ibiri, ari nako na Matayo 24 muyiga neza, muraza kubona yuko isoza abanyabyaha bahanwe, barimbutse, asigaye ibisi igahindurwa. Nk'uko na Matayo, nk'uko n'igitabo cyitwa Intambara Ikomeye ari nako nacyo cyanditse, gisoza isi igeze iherezo. Imana isize indunduro ku isi, abantu b'Imana bagatwarwa mu ijuru, ibihe by'umubabaro bikarangira. Matayo 24 yanditse neza mu buryo igitabo cyitwa Intambara Ikomeye cyanditswemo. Myani magambo,
ntabwo abantu biga intambara ikomeye bayobye, ntabwo abantu bakunda intambara ikomeye bayobye, nta nubwo ari uko bashaka intambara, si uko badashaka amahoro, ahubwo ni uko bahagaze mu kuri kw'ibyo Imana yagenje gute, kw'ibyo Imana yavuze kandi neza. Amen. Iyo ni impamvu ya gatanu cyangwa gatandatu tumaze kubona yuko tugomba kwiga igitabo cyitwa Matayo 24 muri kino gihe, kubera ko no muri kino gihe duhamagarirwa kwiga no gukwirakwiza igitabo cyitwa intambara ikomeye. Ubwo niba byanditse mu buryo bumwe, niba byanditse muri scenario zimwe, dusabwa none kubyiga neza. Kubera iki? Niba Matayo 24 itangirana n'irimbuka rya Yerusalemu, intambara ikomeye igatangira n'irimbuka rya Yerusalemu, Matayo 24 ikarangiranya no kurimbuka kw'abanyabyaha ndetse no kujyanwa mu ijuru kw'abakiranutsi, intambara ikomeye nayo akaba ari kwisoza. Menya magambo, niba irimo hagati byose mu gitabo cyitwa intambara ikomeye, nabyo ni iby'ukuri, tugomba kubyiga nk'uko n'ibiri hagati Matayo 24 nabyo ari iby'iki, ari iby'ukuri. Ibyo bituma dukoresha icyitwa historicism mu gusobanura ubuhanuzi. Amen. Niba utabisobanukiwe neza, ntugire ikibazo muri no byigisho, uko tugiye kwibika imbere uzabisobanukirwa. Amen. Indi mpamvu, Matayo 24 yanditswe mu buryo bw'uruhererekane. Ntabwo Matayo 24 yanditse mu buryo abantu bajijwa. Matayo 24 yanditswe mu buryo umuntu ashobora gusobanukirwa ijambo ry'Imana neza cyane. Matayo 24 yanditse mu buryo umuntu wese aramutse yize ijambo ry'Imana ashobora gusobanukirwa neza iki gice hatabayemo kujijwa. Matayo 24 turasoma imirongo imwe n'imwe, umurongo wa 6 kugeza ku wa 9. Matayo 24 haranditse ngo, Matayo 24:6-9 haranditse ngo, muzumva iby'intambara nimubaze intambara, mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaraza. Ariko ubwo murumva aho ngaho batweretse neza yuko hari ikizabanziriza iki. Muzumva iby'impuha n'intambara, mwirinde mudahagarika imitima kuko bitazabura kubaho, ariko imperuka izaba itaragenza gute, itaraza. Murumva yuko hari abantu bafatira ku mperuka, ku ntambara bagahita bavuga imperuka yaje cyangwa imperuka yarabaye. Oya, Matayo 24 tuvuga ngo ariko, murumva yuko ni sequence, sinzi mu Kinyarwanda, ni uruhererekerane, ni ibintu bikurikirana. Hari kimwe gifungura ikindi, kimwe kitarafunguka ikindi gishobora gufungura. Ukomeje ku murongo wa 15 baratubwira ku murongo wa 10 baravuga ko ubwo nibwo bazabagambanira. Murumva ko kugambanirwa kugomba kubanzirizwa n'intambara n'impuha z'intambara, kandi imperuka izaba itaraza hakabaho kugambanirwa. Umurongo wa 15, ariko ubwo muzabona ikizira cy'ahantu n'impuha ziranye gihagaze ahera, icyo gihe 16 uzaba ari ku musozi azahungire i Yudaya, abazaba ari bazahungire ku misozi, abazaba ari bazahungire ku misozi, abazaba ari mu nzu bekuza hejuru y'inzu yo kuzamanuka bafatira ibyo mu nzu. Murumva yuko ni sequence, ni urukurikirane. Matayo 24 urumva hagomba kuboneka ikizira cy'ahantu n'impuha ziranye Daniel, umuntu yamara kukibona agahita abona gufata icyemezo. Icyo gihe murumva ni sequence, hari indicator, hari kigomba kukwereka icyo ugomba kugenza gute, icyo ugomba gukora. Niyo cyiza cya Matayo 24. Muri kino gihe abantu bakeneye gufata ibyemezo, ariko ntabwo bazi ngo nzafata ibyemezo ryari. Niyo mpamvu Imana yifuje ko twiga Matayo 24 neza. Kubera iki? Kuko Matayo 24 irajya itubwira ngo kubw'iki fata icyemezo iki, kubw'iki fata icyemezo iki. Nubwo njyewe ntazabwira umuntu ngo fata iki cyemezo, ariko ijwi ry'Imana rivugira mu mutima wawe, rivugira no mu ijambo ry'Imana, rizagusanga aho wicaye rikubwire ngo burya dore ukuntu Imana bivuze, ni sequence, iki cyarabaye. Niba cyarabaye kubw'ibyo icyo gihe ntabwo babwirwa ngo muzategereze. Oya, ikizira mukikibona icyo gihe abazaba ari bazageze gute, donc nicyo gihe cyo gushyira mu bikorwa. Muri kino gihe ndabizi ko hari ibyemezo abantu Imana yaduhamagariye kuva kera, hari ibyemezo twahamagariye gufata tujya tunagufata, ariko nuko tuzi neza Matayo 24 23. Icyo gihe umuntu ababwira ati dore Kristo araha, ntimuzageze gute, ntimuzagire. Murumva yuko tujuru bazanamo icyo gihe, bazanamo ariko 29 handitse ngo ariko hanyuma y'umubabaro ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizaboneka mu ijuru. Murumva hanyuma y'umubabaro mwinshi, umubabaro utarigeze kubaho. Umurongo wa 33 batubwiye ngo nibwo noneho umwana w'umuntu azagenza gute, azaboneka. Tutarinjira mu gihe cy'umubabaro, ntabwo umwana w'umuntu azagenza gute, ntabwo umwana w'umuntu azaboneka. Matayo 24 ni igice cyandikiwe abantu bo mu bihe byose. Matayo 24 ni igice cya Bibiliya cyandikiwe abantu bo mu bihe byose. Ntabwo ari igice cyandikiwe abantu bo mu gihe cya Yesu gusa ngo maze twebwe dusigwe aho ngaho. Ya, ni igice cyandikiwe abantu bo mu bihe byose.
abantu mu bihe byose. Matayo 24 irabareba. Kubera iki? Kubera ko ijambo ry'Imana riratubwira ngo muri Matayo 24:4, reka tugenzure amasomo amwe n'amwe. Matayo 24:4 haranditse ngo, Yesu arabasubiza ati, mwirinde hatagira umuntu bayobya. Ntabwo abantu Yesu yabwiraga ngo batayobywa ari abigishwa be gusa, ngo twere twigumireho turi abantu bagomba kuyoboya, ahubwo natwe turabwirwa ngo twirinde. Muri kino gice tuziga abantu z'ibinyoma ni bande, tuziga ibihe by'umubabaro, tuziga ibintu byinshi bitandukanye ijambo ry'Imana ryavuze, ariko muri byose twirinde hatagira umuntu umugenza gute utuyobya. Kubera iki? Ubuhanuzi dufite mu gitabo cyitwa Ibyaduka byo mu minsi y'imperuka baranditse ku ngingo ya 644. Ingingo ya 644 baranditse ngo mu gihe giheruka ku ruhimbi rwacu, aho ni mu itorero ry'Imana, hazahagarara abantu bakongeje urumuri ku rumuri rwa Satani, bahagaze ku ruhimbi baze babwiriza. Niba hari igihe kizagera cyahanuwe abantu bagomba guhagarara ku ruhimbi rw'itorero ry'Imana, ntabwo ndi kuvuga abo hansi, ndi kuvuga muri Babuloni, ndi kuvuga mu itorero ry'Imana, bakazana ubutumwa bavanye kwa Satani. Murumva abantu bahamagarwa kwirinda kuyobywa ari abantu bari hanze cyangwa n'abari mu itorero basabwa kwirinda. Kwirinda rero ni iki? Ni uko umuntu agomba kuba ashikamye ku ijambo ry'Imana neza cyane. Matayo 28:18 Yesu atwereka yuko yagiye abwiriza ubutumwa, agiye avuga amagambo menshi yerekana yuko ubutumwa bwagiye buvuga mu ijambo ry'Imana butarangiranye n'abantu Yesu yabwiraga gusa, ahubwo natwe aho muri kino gihe bugenza gute buturebe. Matayo 28:18-20 haranditse ngo, nuko Yesu arabegera avugana bati, naho ubutware bwose mu ijuru no mu isi, nuko mugende muhindure abantu mu mahanga yose abigishwa. Ntabwo aya magambo Yesu yayabwiye abantu bo mu gihe cye ubwo ari mu isi gusa, ahubwo no muri kino gihe natwe Yesu aratubwira ngo tugende duhindure abantu mu mahanga yose abigishwa. 19 mubabatiza mu izina rya Data twese n'Umwuka Wera. 20 mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose kugeza ku mperuka y'isi. Abantu Yesu ari kumwe nabo, natwe Yesu ari kumwe natwe muri kino gihe. Matayo 24 ni ubutumwa butureba twese, ni ubutumwa butureba muri kino gihe, kandi Yesu ari hamwe natwe. Yesu muri Yohana 14:3 abwira abigishwa be ngo dore ngiye kubategura ahanyu kugira ngo aho ndi namwe muzabeyo. Ntabwo Yesu yabwiraga bariya ngo nabo agiye gutegurira, ahubwo natwe yaratubwiraga ngo namwe byo kugenza gute, namwe ngiye kubategurira. Ijambo ry'Imana niko ritubwira. Ijambo ry'Imana niba Matayo 24 twese ko turi mu gihe dusabwa kwiga Matayo 24 kuruta uko abo mu gihe cyatubanjije bo byari type, bo byari icyitegererezo, ariko twebwe biri live, twebwe niyo fulfillment yuzuye. Nibwo ubuhanuzi bwatse Matayo 24 buzasozwa muri kino gihe. Cyacu neza. Imana idufashe, ndasabira buri muntu wese kugira ngo ijambo ry'Imana, ubwo ijambo ryo burenze bumwe bigatuma mu buryo butandukanye, bigatuma abantu batabigendera mu mucyo nk'uko bagomba kugenderamo. Ndagusabira muntu w'Imana, ndagusabira kugira ngo Imana igufashe, kugira ngo ubwo Imana idufunguriye amarembo, kugira ngo tuzige umurongo ku murongo, itegeko ku itegeko, aya magambo y'Imana. Imana igufashe kugira ngo uzabere maso ubugingo bwawe, kandi ku iherezo ntabwo nifuza yuko aya magambo Imana yazavuga ngo izayakoresha igira umuntu iciraho iteka, ahubwo ndasaba Imana kugira ngo izakoreshe aya magambo, ndasaba Imana kugira ngo izakoreshe aya magambo umuntu wese abwirwa ngo wahisemo neza, wahisemo umugabane mwiza, umugabane utazaba. Imana iguhe umugisha, Imana iguhe kwigarukira mu izina rya Yesu. Munyemerere duce bugufi, buri muntu wese aho ari, twiragize Imana. Mana yacu, turagushimiye cyane, tugushimiye ijambo ryawe wandikishije, tugushimiye ko utuyoboye muri ryo, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turagusabye kugira ngo ubwo uvuganye natwe mu ijambo ryawe ukatwereka uburemere bw'ibyo wandikishije, udufashe kugira ngo tubere maso ubugingo bwacu. Tugushimiye ko waturinze ikirogo izo ari zo zose, tugushimiye ko uhagarikiye ijambo ryawe. Turakwinze kugira ngo
ubwo tutari tuzi uburemere bw'iki gice wandikisha muri Bibiliya agaciro dufite muri kino gihe, ukaba dufunguriye amayira kugira ngo tukige, turakwinze kugira ngo udufashe kugira ngo Nyagasani uko wifuza ko twacyitaho ariko tukitaho. Tubonye ko agakiza cyangwa se desite y'imitima y'abantu ishingiye kuri kugisobanukirwa, turakwinze kugira ngo uzakidusobanurire, uduhe uburyo bwiza bwo kukiga. Ni wowe uzi imyumvire yacu urwego iriho, turakwinze kugira ngo twigishwe nawe nk'uko ari ku isezerano ryawe riri mu ijambo ryawe. Dusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi ibahe uburyo bwo kugira ngo muzakomeze kwiga ibi byigisho. Ni ibyigisho byiza cyane, ndabashishikariza kugira ngo tubere maso ubugingo. Ibi byumweru bibiri bitubere umugisha mu buryo budasanzwe. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, amen.